ibikoresho bya FARDC babimariye ku rucucu. Nakubwira yuko maginga ya amato karundura y'intambara Nyarukama 23 yakubitiye ahareba inzoga mu cyaga Tanganyika n'imirwano ikomeye cyane maginga ya. Ni amakuru avuga ko FARDC, FDNB, Wazalendo ndetse n'abacanshuro bari mu rugamba bahanganyemo na 23 baba batahiriwe n'impera z'uyu mwaka wa 2025. Ni mu gihe kandi bitangazwa ndetse binemezwa ko urugamba rushobora kuba rukomereje ibaraka nyuma ya Uvira. Ni mu gihe kandi andi makuru aturuka ku misozi itandukanye muri teritwari ya Masisi aragaragaza ibyago bikomeye ndetse n'amakuba ku baturage. Bamwe mu bakurikiranira hafi ibiri kugenda biba baragira bati RDC nuit de violence à Katana après des affrontements entre le M23 et les Wazalendo. La nuit a été particulièrement agitée à Katana, précisément dans un groupement de Chibimbi au désert Madim 23. On essaimait la panique jusqu'à environ de LL 10 matin. Selon des témoignages, la série sur place des tirés nourrices étaient entendus dans plusieurs quartiers. Les enceintés orientés en Garma profitaient de la situation pour pire de ménager. Aho bagaragaza ibiri kugenda biba ndetse n'ubugizi bwa nabi bwabereye ahitwa Ikatana, aho rero abantu bagiriwe nabi biri gushinjwa 23, ariko nta perereza ryigenga rirakorwa rigaragaza ukuri kubiri kugenda biba. AFC yungutse kandi imbaraga nshyashya aho bitangazwa ko hari abakomando bakomeye ba FARDC basoje umwaka biripotinze muri 23. Kanda kava uri muri 23 yambwiye uti nibyo dusoje umwaka wa 2025 twakiriye umukapitene warushinzwe minisio ya FARDC kuraxi ya Uvira Baraka. Biragaragara ko twungutse imbaraga zidasanzwe. Uyu musirikare ufite ipeti rya kapiteni yamaze kutwiyungaho kuri ubu twungutse imbaraga. Yakomeje ambwira uti kandi si ibyo gusa n'abarigoma nabo barabyina ibyishimo bidasanzwe nyuma yuko aho zari umudepite ndetse ubarizwamo no muri Inyodo Sacre nawe yamaze kwinjira muri AFC. Biragaragara ko umwaka wa 2026 tuzakoramo akazi gakomeye nkuko afande wacu abitubwiye. Ni ibi biri gutangazwa n'abari mwabiriya bice biri koheramo imirwano ikomeye, ariko hagati abandi makuru aragaragaza ko FARDC ikomeje gukora deployment mu buryo budasanzwe, aho rero ahitwa Karemi nyuma yuko bitangajwe ko 23 ishobora kohereza abasirikare kuri ubuhongerewe ibikoresho bidasanzwe biza bijyanye n'urugamba nkuko rero bigaragara. Ni mu gihe rero bikomeje kugenda bigaragara ko ibikomeje kugenda biba bitandukanye n'ibimaze iminsi bigaragara. Aho rero communiqué officiel numéro 1036 CAB bagira bati son excellence monsieur le gouverneur de la province du Sud Kivu informer la population de la ville de Bukavu etc environnement que dans le cadre de l'Iviane du 31 décembre 2025 une fête article C organisé en centre-ville aminuante. Aho ragaragaza ibijyanye no gusoza umwaka, akagaragaza ibijyanye nuko umutekano wagaze ndetse n'ibyo bagomba gukora. Turaza kubireba mu buryo burambuye tureba ingamba zikomeye zafashwe n'abakadre politique. Turaza kandi no kurebera hamwe ibikomeje kugenda bigaragara muri Bukavu, mu gisagara cya Goma, mu gisagara cya Uvira n'andi hatandukanye hagenzurwa na 23. Ni amategeko mashya ndetse n'ingamba nshya zafashwe zirebana n'ibimaze iminsi biri kugenda biba. Banywanyi muze tuganire ku bikomeje kugenda bigaragara ku murongo wa telefoni. Turi kumwe na Roko Informa wacu
Safari aho agiye kutubwira ibiri kugenda biba. Tubashimire kandi kuba mwariyemeye kubana natwe uyu mwaka wa 2025. Iyi ni inkuru ya nyuma dukoze isoza uyu mwaka. Turabashimira ko mwabanye natwe, inkunga mwaduteye twarayibonye, kandi turabashimira uburyo mukomeje kubana natwe rero turabifuriza kuzahaha mukaronka mu mwaka wa 2026, muzacuruze mwunguke, muzakora akazi mushinzwe neza, muzakore ikintu cyose musanzwe muhigiramo ubuzima bwa buri munsi kizabahire, muzaronke, muzakore bigende neza. Reka rero twakire Bwana Safari, tumwakire mu makuru asoza umwaka wa 2025. Bwana Safari, wiriwe neza? Bwana Safari, turi gusozera umwaka wa 2025, ariko urambye uti n'ubundi urugamba rukomeye rurakomeje. Byifashe gute kugeza ubu? Amaginga ya birasa nkaho nabo bashaka gusoza uyu mwaka batanga impinduka zigaragara. Bande? Ku ruhande rwa mama 23 ku maginga ya Marina kugiye ko swima yari kahije ubugenzuzi buto y'amaginga ya swima yose mu biganza bya mama 23. Yego. Ni mu gihe imirwano ikomeje kandi irimbanije, ubona ko nta guhagarara haba ku ruhande rw'ihuriro rya FARDC ndetse na FDLB. Yego. Biracyari mbere bigaragara neza ko ihuriro rya AFC rishaka kurangiza umwaka rigeze ibaraka, ariko sinzi ko biri bubakunze bitewe na deployment FARDC iri gukora. Yego. Amaginga ya hari deployment ikomeye cyane, numvise bavuze mu bazanya abasoda ndengakamere baje guhangana na mama 23 itoroshye nayo ku mirwanire. Yego. Turitegereje ibintu bikomeye cyane muri iri joro ndetse no ku yindi minsi ikomeye, kuko maginga ya urabona ko impande zose bisa nkaho zikomeje kugenda zitegura, cyane cyane ko usibye n'abaje gutanga umusada n'ibikoresho biri kongerwa ku ruhande rwa FARDC, kandi bamaze kubona ko FARDC isa nkaho irimo kurwanya Antoine Tshisekedi. Nibyo nakomeje kugenda numva mu bashefu b'amasheriferi. Yego. Aho abashefu b'amasheriferi bari kuvuga ko igisirikare cya leta kidashyigikiye Tshisekedi ubu maginga yabagiye kwimika abasirikare, nakubwira nk'ingabo zaturutse Tanzania. Kubimika ubwo bishatse kuvuga iki Bwana Safari? Kubimika ni nko gushaka nyine kuko bakomeza kujya ku mirongo y'imbere, aho abari baragura urugamba bagiye kuvamo, abashinzwe bimwe abakorana n'abo bazungu bari ku bikoresho, barashaka nyine gushyiraho abo basirikare baje gutanga umusada, kuko bamaze kuvumbura ibanga rikomeye ry'amayeri ry'ihuriro rya FARDC rikomeje kugenda rigaragaza intege nke, ndetse bakaba banavuga ko kuba badatsinda urugamba ari uko n'ubundi FARDC isa nkaho yamaze gusa nkaho itera umugongo perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Yego. Rero imirwano irakomeje, kandi nakubwira ko muri ibi bice n'ubundi hari bamwe bagiye basigara inyuma mu bice bya Makobora. Nakubwira ko n'ubundi kenshi na kenshi ku ikubitiro haba harimo abarundi bo basa nkaho bategereje nyine kureba uburyo bagenda bakora ibikorwa bitandukanye by'ubusahuzi, nk'uko ari wo muco wabo. Yego. Ariko nakubwira yuko maginga ya 23 tugeze muri swima harabura ibirometero bike mu bagere ibaraka mu buryo bworoshye, kandi nubwo utavuga ngo nako kanya ariko isaha ku isaha wakumva bafite ibaraka. Yego. Kugeza ubu kubirebana na M23 kugira ngo ihagarike iyo counter attack, ibahagare bakore counter attack, byo bihagaze gute Safari? Bahagaze gute ku mirongo y'imbere? Nakubwira yuko ibanga bari gukoresha bikomeye cyane ni imisozi ibafashe myiza cyane, yabitambwe na Pemba, isa nkaho
yabapushinze cyane ku rwego rwo hejuru ndetse ikabaha imbaraga mu bigendanye na atake ndetse n'imihindi na ramforo bakoresheje nyine kubera ko nabo bagiye bongera imbaraga nubwo wumva ngo iri huriro rya FARDC ryongera imbaraga na 23 ririmo kugenda yongera imbaraga yego iragenda irungika abasirikare nakubwira yuko nabo basa nkaho bavumbuye ikoranabuhanga rikomeye cyane ku magingo y'ubu tuvugana bamaze kwangiza ibikoresho bya FARDC bikomeye cyane cyane nk'amato yari yabajengereje amato 2 na drone 2 bamaze kubikubitira ahareba inzega yego ubu rero ni ikintu gikomeye cyane ubona ko habayeho uburyo bwo kureba no kwiga atake ya FARDC ndetse n'uburyo bohereza iri koranabuhanga ryabo ryohereza haba ku madrone ndetse n'uburyo abasirikare bataka n'uburyo bushyashya bwari bwaje aho bwakoreshwaga ngo n'abazungu ariko magingo aya byashoboka ko 23 yabonye umuti wabyo mu buryo buyoroheye cyane kuko urabona ko nta gitero kikibakanga kandi ubona ko n'ubundi mu buryo bwo guhagarara ku mirongo y'imbere bahagaze neza cyane ku rwego rwo hejuru. Yego, kugeza ubu ku bijyanye n'iraswa rya minisiyo cyangwa se ibikoresho bya buri ruhande zo wadushushanyiriza ko bihagaze gute, biri gukorwa gute kugeza ubu mu buryo bw'iramvuye, kuko turi kumva uti M23 yarashe minisiyo ya FARDC yarashe minisiyo ya M23, byo bihagaze gute kugeza ubu? Amagingo ya icyo nakubwira nuko kuva ihuriro rya FARDC ryakora akazi katoroshye ndetse na FDLB bakangiza minisiyo ya M23, birasa nkaho yahinduye imikorere. M23 yahinduye imikorere magingo ya anakora kuva uno munsi n'umunsi w'ejo nta gikorwa kindi kigeze kiba cyo kwangiza minisiyo yabo, ahubwo nakubwira yuko hakomeje kugenda kubikana n'ikibazo ku bikoresho n'ubundi bya FARDC. ubwo ni nkaho bari kwishyurana mu magambo makeya. Yego, ubu magingo ya nyine FARDC niyo iri kugabwaho ibitero karundura, icyo nawita nkubwira aka kanya. Urumva ko M23 isa nkaho n'ubundi birasa nkaho ibikoresho byayo byinshi barabigize uretse amato 6 M23 yabashije gufata ya FARDC, ariko M23 amato yayo menshi bari barayagabyeho ibitero, barayatwitse, yarabaye imyonga. Yego, kugeza ubu ku birebana n'urujya n'uruza muri izi mpera z'umwaka watubwira ko bihagaze gute? Abaturage barabasha kuba basurana nk'uko byari bisanzwe bigakunda? Muri ibi bice birimo imirwano byo ni nta kigenda kereka mu bice bitarimo imirwano, urabona ko nta kibazo na kimwe, ariko ibice birimo imirwano ubwoba ni bwose kubera ko bari gukoresha imbunda ntoya n'inini. Urumva ntabwo bishobora korohera aba bantu rwose, ntabwo byakorohera abaturage kuko barasa nk'abahahamuritse ku rwego rwo hejuru. Urumva rero ni ibintu bitoroshye na gatoya. Ibya muvumayo ntayihari rwose, abenshi bari mu mazu, abandi bagiye bajya mu bice nyine birimo umutekano. Yego, kereka babandi n'ubundi hari mu baturage, hari abaturage badakunze kugira ubwoba buhambaye n'iki, baba bari aho ngaho, ariko ni bake cyane. Urumva nabo nta birenze bari gukora uretse gutuza nyine. yego, ariko icyo nakubwira cyo urabona ko mu dusantere n'ubundi M23 yafashe, ubuzima burasa nkaho
bwasubiye ku murongo. Urabona ko abantu nyine bafite morale, ndetse uvuze ko n'ibyishimo bihari, bishimira gusoza umwaka, ariko hari ibice birimo intambara nyine, urumva ko ntabwo byahura, ndetse nta n'ubwo buri mpande z'abafite ibibazo n'abadafite ibibazo urumva ko bataserebura kimwe. yego. Ariko magingo aya birasa nkaho n'ubundi M23 ishaka gutanga ibiganiro, kuko nabonye bikusanyije muri Makobola, ndetse amakuru nakubwira nuko n'umuvugizi wayo yaba yahageze. Urumva ko n'ubundi uko byagenda kose birasa nkaho n'ubundi baje gutanga ihumure mu baturage bo muri ibi bice birimo imirwano. Ejo cyangwa ejo bundi basubiye mu buzima busanzwe nk'uko twagiye tubona mu yandi makaritsiye M23 yagiye ifata. yego nibyo. kugeza ubu ku bijyanye n'abasirikare b'u Burundi byura bitubwiraho iki mu bikomeje kugenda bikorwa nk'amavugurura mu gihe badashaka kugaragaza ko urugamba rukomeje kugenda rubananira cyangwa se rubananiza? nakubwira yuko imirambo y'Abarundi ni myinshi cyane ku rwego rwo hejuru. bamwe babona ko nta gahunda banafite y'imirwanire. nakubwira ko ubu abasirikare bari kujya ku mirongo y'imbere y'abasirikare ba Tanzania. yego. nibo bari ku mirongo y'imbere, ariko Abarundi bo kubera yuko abenshi bagiye babona ko ibyo barimo nta mumaro, urumva ko bari bazanye abasirikare n'ubundi bafite ubwenge. nakubwira ko abasirikare baje ntabwo ari abasirikare bano basanzwe, bari abasirikare bose bafite amapeti kandi banyuze mu naratohoje mu ni ba bandi baba baranyuze mu ishuri, bafite gutekereza, bafite kureba nyine. abenshi bakomeje kugenda biguna kubera yuko bo bafite ubwenge bwinshi. bavuga ati turarwana mu gihugu kitari icyacu, turi kurwana n'abenegihugu, turarwanira iki muri makeya. benshi urasanga bamwe baramaze kugenda biguna, banga kurwana, abandi nakubwiye ko bagiye batoroka. abenshi nyine urabona ko nta morali bafite yo kujya ku mirongo y'imbere y'urugamba. Bwana Safari, nyuma y'ibyabereye i Makobola watubwiye kugeza ubu M23 yabikoze wica, watubwiye ko abazarendo n'abasirikare ba FARDC basahuye ndetse banafata abagore ku ngufu. ibi M23 reaction yabo yabaye iyihe kugeza ubu? magingo ya nyine basaga nkaho nakubwiye yuko basa nkaho bo bayifataga mu buryo nyine bwaho ngaho, bakayifatira aho ngaho kwa kundi. sinzi uko nabigereranya. ni cya gihe uba urinze ikintu kiri mu bugenzuzi bwawe ariko utacyegereye neza, utagifitemo neza. yego. impinduka bakoze ni uko babashije kugera mu itawuni, bakajya nyine kureba uko bimeze, kuko ubundi basaga nk'aho bahagenzura mu buryo bwa takitikoma, ariko ubu magingo aya bahageze, bari guhumuriza abaturage. nakubwiye ko harimo n'abayobozi bayo baje biyunze, barimo kubaganiriza nyine mu makaritsiye yose. nicyo gikorwa kiri gukorwa magingo aya. byatangiye mu masaha ya 8:00 nibwo byatangiye, ubuyobozi burimo guhumuriza abaturage muri ibi bice byagwiriwe n'akaga nyine. yego. urumva rero ni ibikorwa byakozwe n'ubuyobozi bigaragaza neza ko ari ibintu bishimishije. ubona ko hari impinduka zabaye nyuma y'aho bagiriwe nabi, bakabiba ibintu byinshi bitandukanye, ndetse bakabakorera n'ibyo bikorwa bigayitse cyane, byatumye abaturage bamwe babona ko ari ibibazo bibagwiriye. bamwe badatinya kuba ko bashoje umwaka, usibye n'ibibazo bikomeye by'izo ntambara n'iki n'ibibatera ubukene, ariko bamwe bagwiriwe n'ishyano kubera ibyo bikorwa ndengakamere byakozwe n'izo ngabo z'abawazarendo n'abamambaye.
yego bwana Safari, reka tugushimire cyane ko wabanye natwe muri uyu mwaka wa 2025. tugushimire tunakwifurize kuzahirwa mu wa 2026. namwe ndabashimiye kandi nshimiye ababakurikiranye mu munyamakuru mwiza, mu bibazo mbaza. Ikindi kandi nakunze uburyo utagitangaza amakuru utahagazeho, udafitiye ibimenyetso. Nicyo kintu cyashimishije cyane, gukorana nawe byari byiza. nanjye mwifuje umwaka mwiza, kandi n'abadukurikira mwese ku icyo gitangazamakuru cyanyu bose ujye ubasuhuriza, ariko munabadusabira kugira ngo bajye badusengera muri ibi bice bigoberewe n'iki kibazo cy'intambara gikomeye cyane. tubona neza ko kitazigera kinarangira vuba, gikomeze kandi kigiye gukomeza no mu mwaka wa 2026. tubifuriza nabo umwaka mwiza kandi uzababere uko bo babishaka hamwe n'Imana. yego urakoze cyane Safari, namwe banywanyi mudateba kubana natwe ngaha kuri mbonesha kure imwe rugende bashyikiriza amakuru atosoye abarabana n'umutekano, politike, ububanyi n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. dusoreje ngaha, turabashimiye cyane, mukomeze mubane natwe muzahaye muronke mu mwaka wa 2026. Travista.